Bitindeho. Wari uzi ko twe abantu hari ikintu dusangiye, hari ikintu duhuriyeho? Twe abantu duhuriye ku rupfu. Uba umukire, uba umukene, uba umukungu, uba umutindi, uba umugabo cyangwa umugore, uba umukobwa cyangwa umuhungu, uba umwana cyangwa umukuru, you will die, uzapfa. Bitindeho. Yes, twe abantu duhuriye ku rupfu, ariko hari ikintu nanone gitandukaniyeho: imirimo dusiga, amateka. Yes, abantu bagira amateka atandukanye. Abantu akenshi usanga amaso yabo hari ibyo areba, hari n'ibyo atareba. Yes, uzasanga ibyiza byose atari ko bibonwa 100%, ugasanga bibonwa igice. Ariko uzarebe amakosa, akenshi agaragarira abantu byihuse. Wagira ngo amakosa ubwayo agira rinete atiza abantu kuyareba kugira ngo bayabone byihuse. Bikwigishe ko ibyiza ukora n'ibibi ukora bibi byinshi. Byiza ukora, ikintu kimwe kibi kizasibanganya bya bindi byose mu maso y'abantu. Bivuze ngo cya kindi kibi kimira ibyiza byose wakoze. Umunyarwanda yaravuze ngo nari umugabo ntahabwa intebe. Niyo mpamvu uyu munsi, niba warahoze uzwiho gukora neza, ukaba warahinduye imikorere, urimo ukora nabi, ntabwo uko wahoze witwa bizakuraho uko witwa uyu munsi, ahubwo uko witwa uyu munsi bizibagiranya uko wahoze witwa. Itindeho. Did you know? Ese wigeze umenya yuko uko ushobora kuba wiyita atari ko wowe bakwita? Impamvu, hari uko witwaga bivuye ku bikorwa wakoraga. Ngo uhindure ibikorwa, abantu nabo bahindura izina, hanyuma uhora wibwira ko ukitwa wa wundi, nyamara wahinduriwe izina. My friend, amateka araharanirwa, amateka arakobokerwa. Ndavuga meza, 'cause n'amabi abaho. Akenshi uzasanga amateka meza avuna, ariko amateka mabi ntavuna, ndetse akenshi usanga atanakorerwa. Iya, uzitonde kandi ugende gake mu mateka y'umuntu, kuko akenshi usanga yaramuvunnye kuyageraho no kuyubaka. Kuko utazi ingano n'agaciro by'amateka y'undi, aba ariko uzayagendera kure, uyaharire nyirayo ayabungabunga, kuko niwe uzi imvune n'imbaraga byamusabye kugira ngo ayagire. Yes, ndabakunda cyane. Nitwa Olivier. Shalom. Bitindeho. Wari uzi ko twe abantu hari ikintu dusangiye, hari ikintu duhuriyeho? Twe abantu duhuriye ku rupfu. Uba umukire, uba umukene, uba umukungu, uba umutindi, uba umugabo cyangwa.